Ese wowe urabyumva ute kuba Afurika yose mu bihumbi 2050 izaba irangajwe imbere mu ikoranabuhanga n'agahugu gato, agahugu gasashe ku ntera ingana na kilometero kare 26,338, kakaba gatuwe n'abaturage basaga miliyoni 14. Abaturage aho benshi batunzwe n'ubuhinzi n'ubworozi ariko nanone buvuguruye. Abo baturage bakitwa Abanyarwanda, igihugu kikitwa u Rwanda. Ariko buretse gato, waba warumvishije iby'ikiyaga gihangano kizahuza Kigali, Amajyaruguru, Amajyepfo ndetse n'Uburengerazuba? Waba warumvishije se iby'utumodoka tugendera ku migozi mu kirere tugatwara abantu aho baba bagiye hose? Ndabizi ko wumvishije cyangwa wabonye iby'utudege tutagira abaderevu dutwara amaraso kwa muganga. Ariko se wigeze wumva indege itagira umupilote itwara abagenzi ikaba yabavana Nyabugogo ikabageza i Remera? Ibi byose nkubwiye n'ibyo ntabashije kuba nakubwira ni ibikubiye mu ijambo twirirwa dusubiramo: kubaka u Rwanda twifuza. By'umwihariko njye ndi hano kugira ngo tuvuge kuri imwe mu mishinga ihambaye u Rwanda rufite igomba kurangirana n'umwaka wa 2030. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri uyu muyoboro wacu, kora subscribe ufungure inzogera kugira ngo n'ubutaha ujye ubona ibiganiro byacu. Iyi ni The Go Media, nawe njye ugiye kubagezaho iki kiganiro. Ndi Ismail Niyogusengwa, Shirima Kanaryo ni iryanjye. Ku itariki 4 z'ukwa 9 muri uyu mwaka wa 2025 nibwo mu Rwanda i Kigali bakiriye inama ya Africa Aviation Summit. Ni inama ihurirwamo imiryango myinshi y'ibihugu bya Afurika bagamije guteza imbere ubwikorezi bwo mu kirere, ariko by'umwihariko bakibanda ku bwikorezi bw'indege zitagira abaderevu arizo drones. Aha muri iyi nama u Rwanda rwamuritse drone rwaguze itwara abagenzi ku nshuro ya mbere muri Afurika. Iyi ni imwe muri drone zo mu bwoko bwa eVTOL EH216-S zikorwa n'uruganda E-Hang rwo mu Bushinwa. Birumvikana ni drone nini cyane ugereranyije n'izo wari usanzwe uzi zikwirakwiza amaraso mu gihugu hirya no hino. Ikintu wamenya kuri izi drone ni uko drone imwe itwara abantu babiri, ikaba ishobora kwikorera ibiro birenga 620 kandi ikaba ifite ubushobozi bwo kuguruka ibirometero 30. Iyi drone ikoreshwa n'umuriro w'amashanyarazi, ikaba ifite ubushobozi bwo kuguruka iminota 25 itarashiramo umuriro. Ubwo iyi nama ya Africa Aviation Summit yateranaga hano i Kigali, nyakubahwa Perezida w'u Rwanda Paul Kagame yavuze ko atari ubwa mbere u Rwanda rukoze ibikorwa nk'ibi ngibi muri Afurika byo kuvugurura ubwikorezi bwo mu kirere. Yarateruye ati: imyaka isaga 10 irashize dutangiye gukorana n'ikigo Zipline, ubwo twatangizaga umushinga wa za drone zatwaraga amaraso ziyakwirakwiza mu gihugu hirya no hino. Nabyo byagiye bitezwa imbere cyane kugeza ubwo hagiyeho drone zitera imiti mu bishanga ahororokera imibu ikwirakwiza udukoko dutera malaria. Si ibyo gusa kandi, kuko drone zakomeje kwifashishwa nko kuhira imyaka, gucunga umutekano mu birombe by'amabuye y'agaciro ndetse no gukwirakwiza intanga z'amatungo ku baveterineri bari hirya no hino mu gihugu. Izo drone za Zipline zari zisanzwe zikorerwa mu Rwanda, zigatwara cyane cyane amaraso, zifite ubushobozi bwo gukora urugendo rungana n'ibirometero 160 zigendera ku muvuduko wa kilometero 130 ku isaha. Tugarutse kuri izi ndege zitwara abagenzi ariko zitagira abapilote za eVTOL, ubwo hari ku itariki 4 nibwo abayobozi b'u Rwanda n'abandi bafatanyabikorwa barangajwe imbere na Perezida Paul Kagame bitabiriye isuzumwa rya mbere cyangwa se igerageza ry'iyi ndege itagira abapilote ariko itwara abagenzi. Ku ikubitiro, uwitwa Melissa Rusanganwa ushinzwe ubuhahirane mpuzamahanga mu kigo cy'igihugu gishinzwe indege za gisivile RCAA niwe munyarwanda akaba n'umunyarwandakazi wariye umunyenga utangwa n'izi ndege zitagira abapilote. Aha ariko ntiyagiyemo wenyine, kuko yajyanyemo n'undi mugenzi we, bajyamo ari babiri kugira ngo bagaragaze koko ko iyo ndege ishobora kwikorera abantu babiri. Ikindi kintu wamenya kuri izi drone zikora nka taxi ni uko zifite amapine mato ya 12 ku nguni enye, bivuze ko buri nguni ifite amapine 3. Mu gaciro iyi drone imwe ihagaze ibihumbi 4 by'idolari, akaba ari miliyoni 5,780 mu mafaranga y'u Rwanda. Muri iyi nama kandi nibwo u Rwanda rwahishuye ko ruri mu mushinga munini wo kubaka ikigo gihambaye cya drone. Ni ikigo cyiswe Drone Operation Center, kikaba kizuzura gitwaye arenga miliyari
$13,400,000 z'amafaranga y'u Rwanda. Iki kigo kizaba cyubatse Huye mu majyepfo ahahoze ikibuga cy'indege. Biteganyijwe ko kandi iki kigo kizajya cyubaka drone z'ubwoko bwose, harimo n'inini zingana nka kajugujugu. By'umwihariko izo drone nini zizajya ziba zifite amababa ari hagati ya metero 18 na metero 20. Iki kigo kandi kizaba gifite ubushobozi bwo kwakira drone zigera ku 3,000 icyarimwe. Iki ni ikigo kizaba gifite zone imwe iteranyirizwamo izo ndege zitagira abapilote, kikagira na zone isuzumirwamo izarangije gukorwa zigiye kujya mu kazi. By'umwihariko muri Afurika u Rwanda rukomeje gutungurana kubera ikoranabuhanga ruri guteza imbere ndetse n'indi mishinga ihambaye rugenda rushyira ku mugaragaro ariko yaratangiye gukora. Ibi ngibi bigatungura ibihugu bimwe na bimwe byo muri Afurika kubera yuko bitaba byiteze ibyo bintu. Nko mu mezi 4 ashize u Rwanda rwaratunguranye ku isi yose rukimara kugaragaza yuko rufite uruganda rucura intwaro. Remco, uru ni uruganda rukora intwaro za gisirikare, harimo imbunda, ibyuma, amasasu, magazini, antibare, jameri ndetse n'ibindi byinshi byifashishwa ku rugamba. U Rwanda kandi rwatangiye umushinga wo kubaka ikiyaga Gihimbano, ari cyo kiyaga kizajya gihuza Kigali, Amajyaruguru, Amajyepfo n'Uburengerazuba. Iki ni ikiyaga kizaba gikubye kabiri icya Muhazi kiri mu ntara y'Iburasirazuba. Imishinga yo kubaka ibikorwa remezo ndetse no kuzamura iterambere ry'igihugu yo iracyari myinshi. Hari nk'umushinga wo kubaka urugomero rwa Nyabugogo, kuvugurura gare ya Nyabugogo, gutangiza utumodoka dukora ingendo zo mu kirere tugendera ku migozi ndetse n'ibindi. Ese wowe iyo ubonye cyangwa iyo wumvishije iterambere riri kugera mu Rwanda uhita utekereza nde? Njye ntekereza muzehe wacu Paul Kagame. Nawe jya muri comment utubwire ninde uhita utekereza. Ni byiza kumanza ugakora subscribe niba utarayikora mbere yuko usoza iki kiganiro. Ariko nanone mujye mwibuka no gukanda like. Iyi ni Dego Media. Njye wumva amazina ni Ismael Niyogusengwa. Shirima kana ryo ni iryanjye. Turabakunda cyane. Ciao ciao.